gahunda ni ya yindi n'urwanda wifuza kandi n'urwanda nifuza. Uyu rebe imbere yawe yitwa Perezida Paul Kagame, numwe mu bakuru b'ibihugu bo muri gihugu mu mugabane wa Afrika. Dushobora kuvuga ko ari umwirasi cyangwa se dushobora kuvuga ko ari umwe mu bayobozi batita ku baturage babo, uvanyeho Perezida Ruto wa Kenya. Ayo Perezida rero ashobora kubaza ku mwanya wa mbere abanyafurika, ndetse na Philippe Nyusi wo muri Mozambique. Abandi bose nyine mugendamo bareba imikorere yabo ndetse n'imibanire yabo na sosiyete bagenda bayobora, twavuga nka ba Samia Suluhu wa Tanzania, twavuga nka Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, twavuga nka ba Traore, ndetse n'abandi, na Muzehe President Yoweri Kaguta Museveni, umwe mu ba perezida basigaye muri Afrika b'abanyabwenge kandi batayobojwe, batayoboje ubwenge bw'isi, bayoboje ubwenge buva mu gitabo kera ariyo Bibiliya. Wowe nyine ugiye guhakana cyangwa ukavuga ibyo ushaka birakureba, ariko ugomba kumenya nuko Perezida Yoweri Kaguta Museveni ni umwe mu bayobozi basigaye muri Afrika ndetse no ku isi, kuko ushaka gusanga ari umwe mu bayobozi. Nuko nta papa w'umwirabura ubaho, nta papa w'umwirabura ubaho, ariko ubundi Museveni yakabaye papa kubera ko mfite ibimenyetso birenze 15 cyangwa se 20 bikwereka ko Museveni ari umwe mu bayobozi ntagereranywa. Buri wese agira amateka ye y'ubusore bwe cyangwa se yo gukura kwe. Rero nanone kandi ibya nyuma burya abahanga bo mu by'Imana bavuga ko ibya nyuma ari byo bizahesha agaciro ibya mbere. Ubwo rero ntumucira imanza kubera ibihe bye bya mbere. Hari n'ibintu akenshi abantu bakoreshwa n'amaraso, ariko bamara gukura batekereje barebye neza bagasanga bagomba kubikosora. Rero uyu mugabo Muzehe Museveni ndakurahirira ko ari umwe mu baperezida bakwiye ikamba rya papa, nuko wenda mpamya ko nta papa w'umwirabura, ariko uyu Muzehe akwiye iryo kamba. Rero twihute cyane, amakuru aravugwa ko cyangwa se birazwi ko Perezida Paul Kagame yagiye Qatar ateze indege y'abagenzi ku bw'igihunga n'ubwoba bw'uko atekereza ko uwicishije inkota ari nawe cyangwa se ari nayo izamwica nawe ubwe. Bavuga ko uwicishije inkota, mumbabarire, bavuga ko uwicishije inkota nawe ari izamwica, uwarashe undi nawe azaraswa, uwahanuye mugenzi we mu ndege nawe azahanurwa mu ndege. Uyu mugabo rero ari mu gihugu cya Qatar, aho yagiye mu ndege y'abagenzi, ku bw'indege y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se ku bwa private jet ye cyangwa se ku bw'indege ye ifite ibibazo runaka muri systeme. Kandi n'ibibazo turimo murabizi ko mu kigo cy'ubukungu kigena bukungu cyangwa se kigena migambi mu gihugu cy'u Rwanda kiri muri crise iteye ubwoba. Biri muri crise iteye ubwoba, mwabonye ko Kenis yasakuje agatongana ati ibi n'ibi n'ibi. Ubwo rero uyu munsi bavuze bati ntabwo biri bushoboke, ntabwo uri butwike amafaranga y'igihugu ubona crise turimo, ngo ugiye kureba ibitadesheje agaciro cyangwa se bidafitiye igihugu akamaro. Ni ibiki yaragiyemo rero? Nihangane. Uyu mugabo Perezida Paul Kagame yafashe ya mbere ajya Doha, ani mu gihugu cya Qatar, aho yagiye guhura n'abanyacyubahiro nyine nk'uko mubyumva. Ikimujyanye nta kindi, ari Jess yagiye gusaba kredi, kuko nuza kureba neza ibihugu by'abazungu cyangwa se bino bihugu by'abarabu nibyo bihugu bya mbere bikungahaye ku mapetroli, nibyo bihugu bya mbere bikungahaye ku mazahabu, ndetse nabyo bihugu bya mbere birimo abanyafurika benshi bagiye gupagasa ndetse n'abanyaziya benshi. Rero nibyo bihugu ubu ngubu tuvuga biba bigenda bitera imbere, na cyane cyane igihugu cya Qatar kirazwi, kubera ko murabizi neza gifite n'amakipe gisponsoringa. Ubwo rero yafashe inzira bitewe na crise igihugu kirimo ajya gusaba kredi. Burya iyo ugiye gusaba ntabwo utegeka bakurebesha n'ibyo udashaka,
bashobora no kukurisha ibyo utarya. Ubusanzwe uyu mugabo imyidagaduro ayikoresha nka diversion cyangwa se kujijisha, kubera ko muri karakteristike ziranga abanyagitugu harimo kugaragaza cyane ko bakunda imikino cyangwa se bashyigikira imyidagaduro. Ariko irya ni ikarita, irya ni kabiri, kuko biragoye gucira urubanza umuntu ugaragaza kuri kamera happiness, werekana kuri kamera ko ahora yishimye. Biragoye kuba wamutunga urutoki uvuga uti uyu muntu ni umugome kandi kamera igaragaza ibyishimo. N'icya kabiri, mwibuke ko n'umuntu ukunda kwihisha cyane mu rubyiruko ahashyira imbere ibintu by'imyidagaduro, twavuga abenshi nk'abagiye bajya ma campaign, mwagiye mubibona bahuruzaga urubyiruko rwose rw'abahanzi b'u Rwanda bati nimuze tugende, ari uburyo bwo kujijisha itangazamakuru cyangwa se kujijisha satellite, kubera ko uburyo amafoto afotowe umuntu uri kuri murandasi ntabwo amenya niba abantu bari gufatwa amashusho bishimye cyangwa batishimye. Wicyo abona, abona public image, abona ishusho rusange, akavuga ati abantu byanga byakunda baranezerewe. Ntabwo wahita ujudging ifoto, kereka iyo wabaye mwabo bantu. Urugero, ntabwo wabona abantu bavuze induru banezerewe ngo umenye niba aba bantu bari gufana Kagame koko cyangwa se bashyigikiye Itahi Wacu, ndavuga Bruce Melody. Ntabwo wabona abantu barimo babukira hejuru n'amadrapo ngo uvuge ngo aba bantu ntabwo bari bishimiye President Paul Kagame, nyamara si uri kuri stage, ahubwo hariyo Juno Kizigenza. Urumva ko ntibishoboka. Rero icyo urubyiruko rukora hanini ni ukumufasha kwiyongeza indi myaka, bitewe n'uko nibo basigaranye amafaranga, bakoresha ayo mafaranga bakayabaguriza. Kubera ko impamvu uvuga ko ari ukuyabaguriza, nuko iyo bamaze gutorwa mutangira gushyirirwaho imisoro, mutangira gushyirirwaho imisanzu, ku buryo bakora uburyo bwose ka gafaranga babaye mu gihe cya campaign cyangwa se muri cya gihe bayabahayemo muyagarura mu buryo buri indirect. Ariko ajya gusubira kuri manda, ajya gusubira ku gihe cyo kwiyamamaza, ya mafaranga mwaramaze kuyasubizayo kandi mwaranatanze inyungu. Ntabwo ufite ubwonko bufite ikibazo cyase ubwubunebwe wahita ubyumva. Ariko nagira ngo nkubwire ni ibi bintu ni bibi cyane mukora, mwebwe mutekereza ko ari byiza. Ikindi nakubwira nuko uyu mugabo amafaranga y'igihugu ayafata akayajyana mu bintu nk'ibi ngibi. Cya mbere, itike yatanzwe nibyo, nta kindi yaragiyemo. Yaragiye kureba ni imikino yarangiraga, yari imikino y'irangiza rya racing, ni imikino y'isiganwa yariri mu gihugu cya Qatar, yari irimo abanyacyubahiro bagiye batandukanye. Ahangaha nakubwiramo bamwe. Imikino ni imikino twakwita bayita formula, baryita formula, ni isiganwa bita formula rya Qatar Airways Grand Prix ry'umwaka 2024 ryabereye ahitwa Doha. Yari kumwe n'abagabo nka Emil Sheikh Tamim bin Hamad Aridan ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Nk'uko amafoto mwagiye muyareba cyangwa se ndi bugende nyabereka, nguko Perezida Paul Kagame nyine yari yigiriye Qatar. Nyamara ntuzamubona Rayon Sports yakinnye na Mukura, kandi burya ariyo mpamvu mabwirana uyu mugabo ntabwo abakunda, ntabwo akunda u Rwanda cyangwa se ntabwo akunda ibintu by'imyidagaduro, abikoresha nk'ikarita yo kujijisha icyo twakwita ibyogaju cyangwa se za satellite. Aya masaha abanyacyubahiro nyine bamubonye yo bazi ko akunda ibyo bintu, ariko agiyeyo kubera kubura uko agira, ndetse banabimurebesha ku ngufu, kuko arabakeneye. Ni ugutegereza irushanwa rikarangira akajya kubatangira ati nyamara nabashakaga ba boss. Ubwo rero ibyo bivuyeho ntabwo ati yego cyangwa hoya, ariko ari uko byagenze. Urugero, hari igihe hari umuvandimwe nzi nyina yagize ibibazo aza kujya muri gereza, nabwo byari ku kagambane k'ubuyobozi ndetse na bamwe mu baturage baba cikacumu.
Uyu mubyeyi rero agize ibibazo aza kubwira umwana we igihe cyo kwiga kigeze arambwira ati jya kwa nyokorome runaka n'umukire umubwira guhe Minervale akugwa guhe n'udufaranga nk'ibihumbi 10 nibura ugende uguru dukoresho kw'ishuri nk'amasabone n'utundi tuwaba ukeneye nimva mu buroko nzayamusubiza. Uyu mwana naramuherekeje tugeze igikondo yahuza sejemu tugezeyo ahura na nyirarume n'abantu bafite amafaranga arambwiye ati mama yarambwiye ko umpa 60,000 bya Minervale noneho ume 10,000 ngende ngure ibikoresho by'ishuri harimo amabike ndetse n'ibindi azayaguha nava mu kibazo arimo kandi uwo mugabo yarazi ikibazo umubyeyi yari yagize. Umugabo yamusubije n'agasuzuguro aramubwira ngo wowe wa mayibobo we nguhe 70,000 wizehe ngaho kugira ngo nguhe amafaranga nabanza nkaguha 500 kajya kwiyogoshesha izo njwiri. Amuhereza amafaranga 500 ambwira ati nta 1,000 nago nta amafaranga nagwa yo gupfa ubusa genda ubanze wiyogosheshe izo njwiri. Muri make uyu mwana kuko yarafite icyo akeneye nta nubwo yariyogoshesheje nabi yaragiye ariyogoshesha birangije umugabo ntiyanamuha umwana ajya ku ishuri nyine nta Minervale ariko nyina yavuye yaraza arishyura. Rero abantu nk'aba ngaba kenshi na kenshi iyo ufite icyo bakeneyeho bagomba kugukoresha ibyo bashaka bakabakurisha ibyo bashaka ariyo mpamvu mureba uyu mugabo aba yagiye kurebeshwa imikino adakunda ubundi ajya abeshya ko akunda golfe cyangwa se akunda baskete ariko nyine ubundi ibyo byose abikoresha nk'ikarita ikomeza kumurindira ishusho muri sosiyete y'abayobozi baboneka sabana ariko niryo karita genda usoma amategeko 10 aranga abanyagitugu kwijijisha kwijijishiriza mu cyo twita imikino cyase mwibyo byitwa imidagaduro birabaranga cyane nibyo bintu bya mbere bashyira imbere uvanyeho kuba bicisha abaturage inzara bakabakenesha kugera hahandi finali aho ibyifuzo by'abaturage bose cyangwa se icyo twakwita ibitekerezo by'abaturage bose usanga amakiro yabo bayateze kuri president. Ibyo rero uwo mugabo yamaze kubikora kubera ko yaraje yavanaho ubuhinzi busesuye cyangwa avanaho ubuhinzi bwisa avanaho ubwisanzure mu buhinzi avanaho ubwisanzure mu kuvuga buri kimwe cyose yakikiye gishyize iherezo abisigara abikontrola mu maboko ye. Ubu ngubu rero ibi ngibi mba mbabwiye ntabwo nta zindi nyungu ahubwo mba ngira ngo mukanguke mu maso mumenye ko nta muyobozi mufite abantu bari hari yabo bitekerezaho ubu bwabo urugero iyo mvuga ko bitekerezaho hari abasirikare bageze mu gihugu bagiye mu gisirikare urugero nka Sergeant Major Kabera Bwana Fande Robert Kabera ndagusuhuje uyu yitwa Sergeant Robert yagiye mu gisirikare mwaka w'1990 numwe mu barwanya 1994 rugamba bise rwo kwibohora ariko yari akitwa Sergeant kuva muri 90 imyaka 2030 irashira yitwa Sergeant ariko umuhungu wa Kagame kubera ikaramu nabwo tutazi kuko nitwari duharisha no kuba yarabyigiye kuri internet akagibura yagiye gufata amafoto bamuhereza amapeti uko arose niba byutsa karota yabaye afande general bahita bamuhira iyo rank niba byutsa karota yabaye marshal bahita bamuhira iyo rank nyamara hari abasirikare barwanyizo muri Kongo barwanizo mu Rwanda barwanizaye nahe aya masaha batarabona rank bafite n'imirimo bakora babaganga bafite n'imirimo bakora babarimu bafite imirimo myinshi bakora bafite uburyo bwinshi bafasha igihugu ariko bakaba badahabwa rank nyamara umwana nk'uyu nguyu wejo bundi ufite imyaka itageze kuri 30 n'indi wenda cyase 40 ugasanga ari guhabwa za general ari guhabwa za fande bikina biki nuko bigenda bashaka bundi ubuyobozi bubi cyase ubuyobozi bw'igitugu bwigwizaho imyanya yose y'icyubahiro mu gihugu noneho
bagashyira no mu yindi myanya ijya kwegera yabo bene wabo hahandi abanyamahanga kuri bo cyangwa sabo kutwakwita abatazi cyasabo hirya y'imiryango yabo baza bafata indi myanya ikurikira. Rero nguwo Perezida Paul Kagame ari mu gihugu cya Qatar yajyanywe no gusaba kredi. Urabizi ko iminsi ishize yari amazi IMF yari amazi iminsi bahaye amafaranga, ubwo amafaranga nyine murabizi bije zabo ni mu gisirikare, bagiye muri Congo, bagiye Mozambique. Mbafitiye inkuru ndi wagezeho saa 8 cyangwa saa 9, umusirikare w'u Rwanda yahakanye ubunyarwanda ku karubanda kuri kamera arabuhakana ati nge sindi umunyarwanda. Hii kandi bibaho igihe kizagera mu byihakane kubera u Rwanda ibikorwa rukoreshwa n'abayobozi babi. Izina u Rwanda ni izina ryiza ku isose kandi yakaduteye ishema, ariko ubuyobozi bubi bugenda buryangisha abenegihugu bakita abakongomani, abandi bakita abaswahili cyangwa se abandi bakita abagande, ababita abarundi bitewe n'uko baterwa ikimwaro n'abayobozi babo. Ariko nge wari sidu babwira nakubwiye ko ari nge wa mbere ukunda igihugu cy'u Rwanda. Ndagushimiye rero wakoze subscribe kuri Mugene TV, ukaba wakoze na share. Imana ya mahoro ibane nawe. Ndagomeza nkugezeho byinshi biri kujya mbere hari mu gihugu cya Qatar. Gubwa neza.